Haleluya, haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ndabaramukije mu izina rya Kristo Yesu. Ubuntu bw'Imana bubane namwe aho muherereye hose. Nejejwe n'Imana kubw'ijambo tugiye gusoma. Ndazi neza ko ribasha gukomeza benshi kuko ni ijambo ry'Imana, si ijambo ry'umwana w'umuntu. Reka dusome mu gitabo cya Yesaya ibice byaho 43 n'umurongo waho wa mbere. Aravuga ngo Abisiraheli bazacungurwa. Umurongo wa mbere avuga ngo ariko noneho Uwiteka wakuremye, wowe Yakobo, akakubumba, wowe Isiraheli, aravuga ati: witinya kuko nagucunguye, naguhamagaye mu izina ryawe, uri uwanjye. Nunyura mu mazi nzaba ndi kumwe nawe, nuca no mu migezi ntizagutembana, nunyura no mu muriro ntuzashya, kandi ibirimi byawo ntibizagufata, kuko ndi Uwiteka Imana yawe, Uwera wa Isiraheli, Umukiza wawe. Nagutangiye Egiputa ho incungu, Etiyopiya n'i Seba nahatanze ku bwawe, kuko wambereye inkoramutima, kandi ukaba uwo kubahwa, nanjye nkagukunda. Nicyo kizatuma ntanga ingabo zigapfa ku bwawe, n'amahanga nkayatangirira ubugingo bwawe. Yesu atugirire neza cyane. Umurongo wa 7 avuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe. Yesu atugirire neza cyane. Haleluya. Rero ni ukuvuga ngo dusomye amagambo bishoboka ko usanzwe uzi, nta gushidikanya mwene data ko ijambo ry'Imana ndabizi risomwa na benshi kandi rikundwa na benshi. Aya ni amagambo ari gukomeza umuntu wiringiye Imana, umuntu wizera Imana. Yesu atugirire neza cyane. Rero uyu mukozi w'Imana Yesaya abwirwa amagambo y'inkomezi yo gukomeza itorero ry'Imana, yo gukomeza ubwoko bw'Isiraheli. Haleluya. Yesu nashimwe cyane. Ubu bwoko Imana irabukomeza, bari mu ntambara zitandukanye, ariko Uwiteka Imana kuko yari yarabakunze arababwira ati mwitinya. Yesu nashimwe. Nanjye uyu mugoroba, aya masaha, nanjye numvisemo umwuka w'Imana akubwira ngo witinya. Numvisemo iri jambo ryo kukubwira ngo witinya mu ntambara urimo, mu bigeragezo urimo, mu buzima urimo, uko uri kose, witinya. Icya mbere ni uko ugihumeka, icyo ni igitangaza cya mbere, kandi icya kabiri ni uko Imana izi izina ryawe. Haleluya. Yesu nashimwe. Imana irangije irahumekera mu mukozi w'Imana, arangije aravuga ati we Yakobo witinya, nuca mu mazi nzaba ndi kumwe nawe, nuca mu muriro nzaba ndi kumwe nawe, amazi ntazagutembana, kandi ibirimi by'umuriro ntago bizakugeraho. Yesu nashimwe. Mu magambo makeya, birashoboka yuko uri mu ntambara zitandukanye, ijambo ry'Imana rirakubwiye ngo witinya kuko Uwiteka ari kumwe nawe. Wicika intege kuko Uwiteka ari kumwe nawe, wikwiheba, wikwihebura. Uwiteka ari kumwe nawe, Uwiteka ari ku ngoma, kandi ingoma yiwe izahoraho iteka. Imana yatabaye Isiraheli ntiyigeze ihinduka. Imana yatagutabaye cyagiye ntirahinduka.
imana yakubumbye ntirahinduka, imana yaguhamagaye ntirahinduka, imana yagutoranije ntirahinduka, imana yakurinze ugatambuka birya bigeragezo iracyahari. Yesu nashimwe. Ntabwo ihindagurika, ntiyihinduranya nk'urunyaruvu, ntiyihinduranya nk'abana b'abantu, ntiyihinduranya nka za mana abantu bagendana mu mifuka zitavuga, ahubwo imana twiringiye ni imana nyamana, ni imana y'ubutabazi, ni imana ifite imbaraga zuzuye, ni imana ikora bikagaragara, ni imana ikora bikagaragarira abantu bose, ni imana itegeka ibintu byose bikayumvira, ni imana yacyashye umuraba mu nyanja. Yesu atugirire neza cyane. Nawe rero witinya, nubwo uri guca mu bisa n'umuriro, nubwo uri kubona ko ari itanura ritazima, wabuze icyarizimya, ariko mu izina rya Yesu iryo tanura urimo ntabwo uzahiramo, ahubwo ni uruganda ruri kugucura kugira ngo numara gutabarwa uzahere kuhimbaze so wo mu ijuru. Yesu nashimwe. Haleluya. Kandi uzahamirize benshi gutabarwa kwawe, uzahamirize benshi ko ari imana ikora uko bwije uko bukeye. Yesu nashimwe cyane. Haleluya, haleluya, haleluya. Niwaca no mu muriro ntuzashya. Imana itugirire neza. Niwaca no mu mazi ntazagutembana. Birashoboka kuri guca mu bigeragezo bitandukanye. Bene data bagucitseho, imvugo y'Imana urayibitse mu mutima wawe ariko ubona bidahinduka. Reka nkubwire ngo naho uri guca mu bisa n'imigezi ukabona amazi, imigezi iratemba buri munsi ishaka kugutembana, ndashaka kukubwira ngo Uwiteka aracyakurinze. Humura, ntacyo uzaba. Imana itugirire neza. Hari amajwi ari kugutera ubwoba ngo bigiye kugenda gutya, ngo uzapfa gutyo. Reka nkubwire ngo hari imbaraga z'Imana, hari imbaraga zikiza, hari imbaraga zihumura, hari imbaraga zirema, hari Imana idahinduka. Ukomeze uyizere, niba utari unayizeye uyizere, kuko ibyo yakoreye basogokuruza nawe Imana yabigukorera. Ibyo yakoreye mwene so muturanye, ibyo yakoreye mwene so musengana, nawe yabigukorera, kuko ni Imana itarobanura ku butoni. Ijambo ry'Imana rikugezeho rikubwira ngo witinya Yakobo. Ijambo ry'Imana rivuze Yakobo, ariko aho ngaho hari Yakobo nawe hashyira izina ryawe. Haleluya. Nk'uko navuga nti uhumura Jane, ntuzashya. Nawe uri kunyura mu muriro, nawe kunyura mu mazi, ariko ibi byose ntibizagutembana. Nawe rero wature ku izina rye, wature ku buzima bwawe. Iri jambo ryiyaturireho, iri jambo ryizereremo, iri jambo rirakiza, iri jambo rirarema ku buzima bwawe. Haleluya. Ryiyaturireho, kuko hari ikintu Uwiteka yabasha kukuremera mu izina rya Yesu. Ahari izina rya Yakobo hashyira izina ryawe. Haleluya. Uvuga uti ntabwo nzashya, nta nubwo amazi azantembana. Imana itugirire neza kandi Yesu adufashe. Komera rero kandi ushikame, ntukurwe umutima n'umwami wa Ashuri. Witinya, iyatangiye umurimo mwiza muri wowe izanawusohoza. Yesu atugirire neza. Reka dusengane Imana. Birashoboka ko wari ufite ubwoba, birashoboka ko wari ucitse intege, birashoboka ko ubona ko hari ibidahinduka imbere yawe, birashoboka ko bakubwiye ngo ugiye gupfa, ariko hari Imana ikuraho urupfu umuntu agakomeza kubaho, akazapfa igihe kigeze. Imana itugirire neza. Birashoboka ko iterabwoba rya Satani, ariko reka nkubwire mu izina rya Yesu ngo witinya. Yesu adufashe. Reka dusengane Imana. Wowe wari ucitse intege, wowe wari umaze kwiheba, wowe wumva ko iby'Imana ugiye kubivamo, reka nkubwire ngo ngera ukomere kandi ushikame. Uwiteka ari kumwe nawe. Turagushimye Mana Data,
dusengeye ubwoko bwawe bwari bunaniwe, ubugirire neza, ubusubizemo imbaraga. Abo ni ba bandi bafite intambara z'urudaca, intambara zitandukanye, intambara batewe na bene Segito, intambara baterwa na Satani. Mu izina rya Yesu Kristo, Mana utabara ubwoko bwawe kandi ubugirire neza. Urakoze cyane papa mwiza, tabara abarushye n'abaremerewe, ubagirire neza. Tabara imfungwa zifungurwe, tabara abarwayi bakire mu izina rya Yesu. Bohora abakobwa mwami bakora amakwe, bohora abasore bawukore amakwe mu izina rya Yesu. Tanga akazi ku batagafite, mu mbaraga ziyaduhamagaye, ureme igitangaza kugira ngo abantu baguhimbaze. Urakoze Mana, hari abafite amasezerano amaze igihe, reka ubabohorere inzira imwe byibuze bitume Mana nziza bakomeza kukwizera. Reka ubanure ku zuba bamazemo igihe, mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Abafite inzara ubagaburire, abambaye ubusa ubambike, abadafite aho kuba ubacira inzira babona aho kuba, mu izina ry'Uwiteka Imana Nyiringabo. Urakoze Mukiza mwiza, abarwayi nubakize ubatabare. Urakoze Data, turagushimye kandi tukwinginga kandi tugushima yuko byose ubyumvise, mu izina ryera rya Yesu, amen.